Shalom bakunzi ba channel Evangeliste Ndayishimiye Patrick, ndabaramukije cyane, mbifurije amahoro ya Kristo Yesu, mbifurije umunezero, mbifurije kugubwa neza muri byose, mbifurije Noheli nziza. Haleluya! Ndabifurije ibihe byiza bya Noheli mu miryango yanyu, mu buzima bwanyu bwa misi yose. Bakunzi bacu, Yesu abahezagire cyane. Tugiye gutaramana namwe igitaramo cya Noheli cyo kwifurizanya Noheli nziza. Abahora badukurikirana ku ijambo ry'umunsi, Mwami Yesu abahezagire. Kabiri ribaye irya mbere udukurikirana, ukore subscribe, ibiganiro biza bihora bigushikira byoroshe. Umwami Yesu aguha umugisha mwinshi. Reka dusenge. Mwami Mana yacu, turagukunda cyane, turagushimiye ko waduhaye Yesu. Haleluya, waraduhaye Yesu. Turagukunda Mwami. Uyu munsi twarahawe ijambo, twarahinduriwe amateka, turi abana b'ibwami kubera Umukiza wacu Yesu Kirisito. Ko turazi ko turahimbaza Mwami ivuka rye. Komeza uganiriza imitima y'umwe wese muri kino kiganiro, mu izina rya Yesu Mwami wacu, amen. Bakunzi, reka ndabasomera ijambo ry'Imana rigufi cyane ritwinjiza mu kiganiro cyacu cy'uno munsi. Yesu mbere y'uko avuka yarahanuwe. Hariho abantu benshi bahanuye ibya Yesu. Yakobo yaravuze kuri Yesu, ariko arahezagira abana biwe, ageze ku muryango wa Yuda avuga Yesu. Baramu yavuze Yesu. Haleluya. Mika yavuze Yesu. Yesaya yavuze Yesu. Nahisemo ijambo rigufi ryanditse mu gitabo cya Yesaya, ubuhanuzi bwa Yesaya, igice cya 9, umurongo wa 2. Hari ijambo nakunze cyane rivuga ngo: "Abantu bagendera mu mwiza babonye umucyo mwinshi." Hariho abantu bagendera mu mwijima, ariko Yesu yaraje ngo babone umucyo mwinshi. Ababa mu gihugu cy'igitutu cy'urupfu nibo bakiwe n'umucyo. Amen. Yesu yaraje ngo bari mu mwijima bakigwe n'umucyo. Amen. Muri ino Noweli, reka ndakwifuriza ibintu bibiri byankoze ku mutima. Ikintu cya mbere, Imana igusohoreze icyo yakubwiye. Hari icyo Imana yavuganye nawe, Imana ikigusohoreze, kuko Yesu nawe yaje barahanuye. Abavugishwa benshi, abahanuzi benshi baravuze ibya Yesu. Nababwiye ngo Yakobo yaravuze ibya Yesu, Baramu yaravuze ibya Yesu, Yesaya yaravuze ibya Yesu. Nawe muri ino Christmas ya 2025, Umwami Yesu agusohoreze icyo yakubwiye. Ikindi kintu cyabaye, Yesu yavuze n'indirimbo, habaye kuririmba. Haleluya! Mwami Yesu akuremera indirimbo yawe, uririmbe zaburi yawe. Mariya yararirimbye, Elizabeth yararirimbye. Haleluya! Abungeri bararirimbye, abanyabwenge bararirimbye. Nawe reka nkwifurize kuririmba muri Noweli. Nimba hari icyo Imana yavuze ku buzima bwawe, hagarara ku musozi, nukuri izobishitsa. Ipfa kuba ariyo yabivuze, ihora ariyo kwizerwa, ntishobora kwivuguruza, nukuri izobishitsa. Muhumure. Haleluya! Muhumure, dufite Imana ikomeye idashobora kwirengagiza amarira yabera. Haleluya! Muhumure, muhumure, dufite Imana ikomeye idashobora kwirengagiza amarira yabera. Urashobora kuba umaze imyaka myinshi uriko urarira. Haleluya! Urashobora kuba warategereje igihe kirekire umwana. Dufite Imana izisohoza amasezerano. Oh, haleluya! Mariya amaze gusama inda, ngo yagiye kuramutsa mubyara we Elizabeth, ngo bakigumbirana, Elizabeth aramubwira ngo: "Urahiriwe, n'imbuto yo mu nda yawe irahiriwe." Haleluya! Avuga ijambo ryiza rivuga ngo: "Hahirwa wowe wizeye, kuko icyo wabwiwe n'Umwami Imana bizoshika." Haleluya! Hari icyo Imana yavuganye nawe, hari icyo Imana yakubwiye. Reka nkwifurize ngo muri Noweli Umwami Yesu agusohoreze icyo yakubwiye. Dufite Imana, dufite Imana itabara abayo. Iyo dusenze iratwumva. Angurura maze utangariza abafite intimba, bwira nabo bose bashaka kwiyahura. Dufite Imana itabara abayo, iyo dusenga iratwumva. Dufite Imana itabara abayo, iyo dusenze iratwumva. Angurura maze utangariza abafite intimba, bwira nabo bose bashaka kwiyahura. Dufite Imana itabara abayo, iyo dusenze iratwumva. Dufite Imana itabara abera, iyo dusenze iratwumva. Dufite Imana itabara abayo, iyo dusenze. Haleluya! Oh, rangurura maze utangariza abafite intimba, bwira nabo bose bashaka kwiyahura we. Dufite Imana itabara abayo, iyo dusenze iratwumva. Oh, dufite Imana itabara abayo, iyo dusenze iratwumva. Oh, dufite Imana itabara abayo, iyo dusenze iratwumva. Haleluya! Mukundwa, ndagufitiye inkuru nziza. Nimba hari icyo Imana yavuganye nawe, dufite Imana izitabara abayo, dufite Imana izisohoza amasezerano, dufite Imana iziri inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo rishyitse. Hari icyo Imana yakubwiye? Reka nkwifurize ngo Umwami Imana akuremere igitangaza, akuremere igitangaza. Umukiza wacu yaravutse kubw'amasezerano menshi, imyaka myinshi. Yesayi bavuga ngo yabivuze nyuma y'imyaka 700 Yesu aravuka. Mwitege gusohorezwa kw'amasezerano yawe. Hari icyo wabwiye Imana? Imana yacu izahimba amasengesho y'abizera. Ikindi kintu cyabaye, Yesu yavuze n'indirimbo bararirimbye, abungeri bararirimbye, abanyabwenge bararirimbye. Nawe Imana ikuremere indirimbo yawe. Ha, haleluya! Imana ikuremere indirimbo yawe. Nahoraga nja kuvumba amashimwe y'abandi, karebera mu madirisha abandi batamba. Yesu utarobanuye ku butoni araza azura ibyanje byapfuye bibaho. Indirimbo yanje, oh, ituma rugero rwiza kubatawe. Haleluya! Zaburi ndirimba si ya Dawidi, Zaburi ndirimba si ya bene Asafu, iva mutima ayizanje mfite ubuhamya bwigendera. Zaburi ndirimba si ya Dawidi, Zaburi ndirimba si ya bene Asafu, iva mutima ayizanje mfite ubuhamya bwigendera. Reka nkwifurize zaburi yawe, Imana ikuremere indirimbo yawe, indirimbo Imana ikuremere indirimbo yawe. Katuririmba indirimbo imwe abungeri baririmbye n'abanyabwenge baririmbye umunsi Yesu yavutse. Tuza gato. Yemwe bungeri bakera, mutubwire ibya Yesu, ibyo mwabonye rya joro igihe yavukaga. Yemwe bungeri bakera, mutubwire ibya Yesu, ibyo mwabonye rya joro igihe yavukaga. Shimwa Rurema, Rurema we usumba byose. Shimwa Rurema, shimwa Rurema, shimwa. Amahoro abe mw'isi, ngeri turashimye, byose turabyumvise, tuje kumusanga natwe tumusingize tuti: shimwa Rurema, Rurema we usumba byose. Shimwa Rurema, Rurema, shimwa. Amahoro abe mw'isi. Shimwa Rurema, Rurema we usumba byose. Rurema, Rurema, shimwa. Amahoro abe mw'isi. Twaraho turaririye umukumbi nijoro, maze tugugwa gitumo, tumusingize tuti: shimwa Rurema, Rurema we usumba byose. Rurema, shimwa, Rurema, shimwa. Amahoro abe mw'isi. Natwe turahagurutse tuje i Betelehemu, tumusangayo natwe tumusingize tuti: shimwe Rurema, Rurema we usumba byose. Shimwa Rurema, Rurema, shimwa. Amahoro abe mw'isi. Shimwa Rurema, Rurema we usumba byose. Shimwa Rurema, Rurema, shimwa. Amahoro abe mw'isi. Shimwa Rurema, Rurema, shimwa we usumba byose. Shimwa Rurema, Rurema, shimwa. Amahoro abe mw'isi. Shimwa Rurema, shimwa Rurema we usumba byose. Shimwa Rurema, Rurema, shimwa. Amahoro abe mw'isi.